Nakoherejeho uri kubona iragenda neza? Misiyo iragenda neza uko ubishaka. Ibikoresho urabifite? Inkore zose urazikwije? Zose ndazifite. Udashaka kumurikira wese iyi ntwaro y'inkozo umuhinge, kandi akazagira usigara ahumeka ku iyo si. Genda kumva Rusufero, ibyo umbwiye byose nizeye yuko ndi bubikore. Uriya witwa ngo ni Yesu w'i Nazareti wihaye kubayobya, ubabwira ko mfite bino byose bikurikira: mfite amafaranga, mfite amaka, mfite n'amazu, kandi uzamurikira nzamuha ubuyobozi bw'umujyi wa Zambiya. Ndakumva byose, ndumva biragenda neza. Kandi ntuzibagirwe kaka kagabo kitwa ngo ni Pasita Shemamba. Aha. Wowe niyanga kumurikira, uzaze unzaniye n'umutwe we. Ndakumva databuja. Nugera kuri Mavubi, Aha. ntuzibagirwe kuzanira ubugabo bwe. Ndakumva. Nugera kuri Kabugi akanga kumurikira, uzamuzana ijisho ry'ibumoso. Numara kumena ijisho ry'ibumoso, umuzana umukuruta nk'inka baziritse ku modoka. Ndakumva Rusufero. Uwo bikubwiraga ni databuja wawe Rusifero. Misiyo niyo ngiyo. Igihumeka cyose kizanga kumurikira, gahunda niyo ngiyo. Ndakumva Rusufero. Igihe cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka nk'inyenyeri. Wera uri mu ijuru, manukira ubwoko bwawe. Rero Data wera, reka twere kugutota amagambo nk'abagutegeka, ahubwo ibyo tugusabye biduhera ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Weho wasenze cyane iri joro, ntabwo urakurikira Rusufero databuja uko yantumye. Databuja Rusufero yantumye, nutava kuri iyo mana musenga ubu uri kwirirwa uri kwangiriza Rusufero. Kubera kugana Rusufero cyangwa uragumana n'izo mana zanyu, eh? Icyifuzo cyawe guhera none ugomba gukorera Rusufero. Jewe aho kugira nkorere uriya muburagasani gariya macinya, jewe nemera kuna nushaka utware n'igikanu cyangwa se utware ubuzima bwanjye, ndanamba ku Mana yanjye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, abazimu, izina rya Yesu. Ariko kankubwire ijambo rizima: genda, nyuma y'iminsi nk'itatu uzagaruke, nzakubwira, ngiye kubyigaho. Ugomba gukorera Rusufero uranga, kandi iyi nkonzo nimba uyibona iraza kubarimbura mwese uranga gukorera Rusufero. Shaka Rusufero yakuntumyeho, ugomba kumukorera. Ugomba kumukorera guhera none. Harimo amafaranga, harimo ibyo kurya, kunywa n'ibyara byiza, aho ngaho twajyanamo. Kwa Rusufero nta kibuzeyo, ugomba kumukorera. Kumukorera? Eh. Zakora ibiki buriya? Imirimo zose, haba icyo ushaka cyose, cyose kiba kiriyo. Ugomba Zakora kumukorera. iki? Zamukorera iki? Kugira ngo ibyo ngibyo. Ibyo ushaka kugira umukorera, ugomba kujya urafata abantu bose ugakuramo imyuka. Kubiki? Ibyo byo ndabishoboye. Ugomba guhera none kugukorera yakuntumyeho. Nyarwanda, abanyarwanda, ngo iki? Ibi bintu mbonye hano nako ndi kurota. Kujya mu buzima, ibyo ari byo byose tuzabireba. Kamugi, Rusufero yakuntumyeho. Mu buhe buryo? Numvishe yantumye ngo ugomba kumukorera guhera none. Mama ko ahave shanje, mfite gahunda, ngiye i Kigali, ngiye kwipagasiriza. Kigali si Kigali, Rusufero byose arabifite. Wawe pagasa, amafaranga azayaguha, ibyo ushaka byose azabiguha. Yesu we! Aza ubwo se azampa ibiki n'ibiki? Icyo ari cyo cyose, amafaranga arayafite, imodoka, ibyo byose arabifite ubu. Mu makuru mfite, Rusifero ngajya duhinja, Rusifero nta nkumi ikurirayo, Rusifero agasura anyuza mu mihanga ngo akandike impamvu akunda uduhinja, ubona ko tuba tworoshe. Nshaka kujya nyiyangoze none, ariko njye ndakaruba, njye ndumye, njye numye kera, njye ngiye gupagasa. None ngiye kuba ndi kumukorera. None kuri Rusifero uri umuhungu we, uri iki? Njye ndi umukozi wa Rusufero. Abantu bose ba Shamamba bose narangije kubaha komisiyo n'abamakuru. Yesu we! Shamamba n'amavubi biriya ni ibimara, ngiye kunjanayo biragoye kumva ibyo. Najyanye nijoro, ngiye kumva numva ngo ndi kurota ngo Rusifero ngazankuramo ngibiki ngibiki. Ngiye kamubwire kumva ugenda uvuge niba uri utera ubu ukumva umuze ngo nahuye n'umusazi kamugira aragiye gupagasa i Kigali, kandi ntabwo banjana kuko ntabwo ndagafukisuga rimwe. Iyi ntwaro yampaye, mwese mwanga kuza muraba murareba, iyi ntwaro niyo yampaye. Icyo ni igiki? Gusa nawe umenye uko kwitwa. Ariko murahangara ngo mujye kubera afite amafaranga, muraza mureba umukene nka Kamugi ngo niwe mugiye kwifaza izo furu, mubwire ngo furi turazihungura sha. Ejo mu gitondo mugomba kuba mwageze. Ajya afite ibiki n'ibiki? Imodoka, amafaranga byose arabifite. Amabwe nta namukoresha igiye gukorera abantu kandi afite amafaranga. Dayimoni mukozi wa Siferi ajya agasabagira ibiki n'ibiki. Yes, anyuze he? Dayimoni koko mwose, ariko kugira ngo zitwe n'ubukene, sibyo ibyo bambwiye asabaga abakecuru bashaje, asabaga abasaza bafite imvi, ko si asabaga n'intama y'ibara rimwe, kandi nzi neza nubwo Shamamba yawe ntabwo arajana iriya hene, ndayiba nanjye nyishyire Rusifero ikarampa ubuke kugira nje kubona nabonera i Kigali, nje gukurikirwa n'ibibazo acakerera sha.